Kubasharinga nuko tuzatanga ibyo dufite byose muri match y'ejo. Akoze. Yego. Murakoze. Mu kibuga nk'abakinnyi, ni mwe murategura iki gitandukanye n'ibyo umutoza arimo arababwira bigendanye n'abakinnyi ikipe y'igihugu ya Nigeria ifite? Ushobora kuvuga ngo yakipe ifite abakinnyi bakomeye bakomeye buno buryo, twe turimo turategura igitandukanye n'icyo umutoza yatubwiye na gisa cyangwa se cyakoze icyo umutoza yababwiye kugira ngo mubashe kuba mwahuza amahirwe intsinzi. Arakoze. Avuga ko icya mbere ubundi aba ari iby'umutoza, kuko akenshi usanga ari byo biri important by'umutoza yatubwiye tugomba gukora. So ibyo ngibyo navuga yuko ubu turi kuri phase ya nyuma, dufite tize ya nyuma mu kanya, ariko navuga yuko tubyumva ibyo umutoza ashaka ko dukora. Ariko ku byerekeye abakinnyi ni motivation. Ntekereza yuko ugiye gukina na Nigeria ntabwo ukeneye umuntu uguha motivation. Already kuba ugiye gukina na Nigeria ugomba kuba ufite.